We katurebe. Ya kobwa agera hasi, asanga imbere ye hari ikintu wagira ngo ni cya gisimba. Nacyo kubera ko cyari gishonje kiravuga ati: "Nta mukobwa, ntabwo nakureka sha." Cyarasimbutse ye, ariko gisanga umukobwa ntabwo atinya. Umukobwa arakibwira ati: "We, ntabwo nagutinya." Teye ikinyuma ye, cya kimufashe. Umukobwa yikanga ikintu hirya imbere ye, ariruka. Gusa hano hari umugabo umwe, umugore w'umanza yapfuye, umugore w'umanza yapfuye, ati: "Madamu, madamu, madamu." Yamukoze, asanga umugore ntabwo yeguka. Madamu ashyiraho ugutwi. Hano haturutse umukobwa imbere ye, wagira ngo ni wa mukobwa ibisimba byirukanaga. Hano hari ikinyoni, umukobwa yari akibonye rwose agira ubwoba, yahise acamo ariruka. Ariruka, reka turebe, wagira ngo nibo abana bo mu Gasyata hano hepfo mu mujyi wa Kigali. Umuhanzi ariko ari bya bisimba biri kumwirukaho, katurebe. Ye, murabibona mwese. Ye, biramufata. Ye, bibutsa ko izi filime mwazisanga kuri Mugisha Elephant. Ako ni agasobanuro kuri ya channel ya Mugisha Elephant. Rwose mugende mukande subscribe aho ngaho kugira ngo tuzajye tubagezaho filime nk'izi ngizi ziryoshye. Ariruka ariko ntibikiramufata.